Hano y'Abakenyera TV ngiye kukugezaho zimwe mu mvugo za gisirikare wumva zivugwa ariko udasobanukiwe, ukibaza icyo ziba zivuze. Imwe mu mvugo ya mbere ikunda gukoreshwa waba utarusobanukiwe ni iyitwa retired. Retired biba bivuze umusirikare warangije akazi ka gisirikare, wagiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Urugero ni nka retired General James Kabarebe. Iyindi mvugo ukunda kumva udasobanukiwe ni iyitwa deserter cyangwa se deserted. Deserter akaba ari umusirikare watorotse igisirikare. Urugero twaguha rw'umusirikare uzwi ni Lieutenant General Faustin Kayumba Nyamwasa, watorokeye igisirikare cy'u Rwanda muri Afurika y'Epfo. Indi mvugo waba ukunze kumva ikoreshwa ni late. Late si ku basirikare gusa ikoreshwa, ikoreshwa no ku bandi bantu basanzwe, ivugwa ku muntu wapfuye. Urugero uzajya wumva bavuga late Fred Gisa Rwigema, akaba ari imwe mu ntwari z'u Rwanda. Izindi terme ziri technique hari nk'iyo yitwa ACOS. ACOS mu Rwanda, uyu akaba ari umugaba w'ingabo z'u Rwanda ziba zirwanira ku butaka. Ubu kuri ubu ni Major General Vincent Nyakarundi. Indi mvugo uzumva bakoresha ni nk'iyo bita division commander, akaba ari umuyobozi uyoboye diviziyo. Diviziyo akaba ari kimwe mu gice cya gisirikare tuzagarukaho ukwacyo. Akaba commandant. Commandant nawe akaba ari umusirikare uba uyoboye ikigo cya gisirikare cyangwa se ishuri. Nk'urugero nk'ikigo cya gisirikare cya Gabiro. Hari indi mvugo wumva bavuga infantry. Infantry akaba ari igisirikare kirwanira ku butaka. Bano basirikare bose barwanira ku butaka baba ari infantry, baba barimo aba special force n'abandi bose. Hari iyo bita withdraw. Withdraw ni igihe abasirikari barimo basubira inyuma cyangwa se bava mu birindiro byabo. Bashobora gusubira inyuma mu gihe batsinzwe cyangwa se akaba ari nk'andi mayeri y'urugamba. Hari n'indi mvugo bakunze kwita camouflage, mujya mwumva bavuga kwikamufura. Bamwe bakunze kubyita ngo ni ukwihisha, ariko ntabwo abasirikare bihisha, ahubwo akaba ari ukwiyoberanya, hahandi uzabona abasirikari bambaye ibintu bimeze by'ibyatsi byo kugira ngo base n'aho bari. Rero nimba unyuzwe n'iki kiganiro, wakanda subscribe, ugashyiraho like ndetse na share.